Imana ubwoko bw'abagara kubawe bari manitse ibiganza byabyikoreye ibiganza ariko babikagije mu gihe bari bari banze ariko babikagije ariko uyu munsi Imana ndabona kwakira idasanzwe ndabona kwakira ibigaragara ndabona kwakira ifatiko ndabona kwakira Yesu Kristo ibi byo ku buzima bwabo mpaka mwami Yesu Kristo kubona bakagira ahandi kubona kubona bakagira mu yindi reka bicara cumi n'umunani bafite izindi mbaraga ngeze nanjye Yesu Kristo reka Yesu yihindura ibintu reka wabuye bitangutse ngeze kamera reka byemerewe ndabagerageza bitaka reka byemere wiyo nitegeka byemere ngeze nanjye Yesu Kristo risa seopa dota kotivwa yawe zeto mbide kile pasme Is the second time, oh, your papa said, This is the touch. Give me your son to the second time, oh, it out the papa. Don't let us say, may the fire, so the fire is a book of Gauri, Rose is so patch, not the cotayes, at the time, we put the cotton up. I can even with the pie, but I am not so fine. Ati simi nuka duka Ati dopa izraja nino wite Lidebo Ati detali Na kutze Kuhindu nino kuzwa gani Nuhu Mene ki Isabe troze ki Ati depaini Ati doreze ki Ati bahai maragesha Oh! So, we live after that the same. At the Machi Baragasha, Goku Gavachi, we saw the toy. At the Machi, I would take you go. So, the Kissy. Yeah, the kid, the man, at the Machi Baragasha, at the Kandavashi. The total, I did not remember my cousin. Where is the kid? I did not remember my cousin. I did not remember me. I did not go to the room. Say the catechism. The total is even. I did not hunger it. Say the purpose. I resorted. Hunger is away. Is the money of the living. Nitwa tiny mary nigisuzuguriro ufite atesoro cyane kuyego awe dupaye atempa kirugo mere zire kide etale konse apene atwe dikika o atire zeni ati wati pali ati mitinda ati kuko ni mali tabone ati mugisha nabahaye ati kandi nabahaye kiba fesore praye Ati kandi de fayi wizirikire ati okupeje eto fayi ati de panya mwenye kanisi Lezi wose kupinwa ati nabawe kani bageze kure cyane Mesiki ya drembe ati ni mukomerere muri gihe ati kuko do payi mwenye nanyira weze kona kwa isuni Menina sekotibe Lili zikirivo Ati copy pass, ati mayo tangu kuhukue, wize no copy ya bazile, risi tontraye kukupani, wa usone wewe upasigia, vita topi nipo, wode kile, wifuza ukwere kukwe na ukwere. Ati nesikia, ati dole nanda kazi, wopi fo zikia, ati wetinya, ati kwenye mpanga kazi, meze kine nejai, ati kani dopani, ati dofani zebe, mwukumezi mwenye kandi, ati mikono njahe, kanyi ya katu mwenye, mwenye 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 na hape. Amen. Uri imana y'amasezerano, uri imana y'imbaraga, uri imana ishobora byose.
Rumana Lamanua, Shahima, Wadibi, Nakudes, Yenichi, Chisan, Holy Ship, Bulago, Lami, Chumusiniza, I may be the man, and she also put it in the way. We take the Lami in Baraga, Musumu Kawera, but there are also they say, yes, or even, you see, not I am so, you better find him who buy up, you know, he will hang up, you see, not I am so, he not the city. We need to go away. We need to go away. We need to go away. We need to go away.